kipe cyo sport abantu ariko na mafaranga ari kwisuka ariko ndagira ngo mbabwire makuru nabashije kumenya nuko buri cyo vifite akibita aba diaspora baba hanzwe bafite association banayohereza no majez ni nayo barabohereza jez ni nabo bavuze bati mutuzanire karekezi turamwishyura yego tumuha bakinya shaka tureke igikombe twagiteru mutaze kubona n'amafaranga cyo sport umuze kugira ngo nayaza mu group gusa ushobora kubukunda makuru y'imikino agezweho ushobora kuyasanga kuri halftime akadomo rwa nibukunda makuru y'imikino wayasanga kuri halftime akadomo rwa yes ni box to box rero nk'ibisanzwe cyangwa se sports update mu nagaceka box to box aho tugenda tuvuga makuru aba ari kuvugwa muri icyo gihe cyangwa se kuri uwo munsi uyu munsi rero tugiye kugaruka cyane kuri transfer ziri kuvugwa hano mu Rwanda ndetse n'izisa n'izarangiye cyangwa se n'izarangiye ya mbere twibuta cyane Eric rekamanze ngusuhuze nange ndagusuhuje cyane rero muri iki kuri uyu wa gatanu no wa gatanu tariki 21 yego amatariki yagiye ubwo abantu ba 22 amatariki aragenda guruka nawe muri iteranye iminsi baba iteranye iminsi mari kugira ngo umuntu muri no minsi amenye iminsi bisigara ikintu kigoye byatari ikintu kigoye byatari rero ukwezi ya ukwezi kugenda tugusoza amakuru twihuta cyane nuko uwitwa Rushashano bwa Michel uramuzi muri iki Kigali yongera amasezerano y'uyu mwaka umwe bavuga ko rero ko uyu musore ashaka kujya mu kipe ya Lyon Sport ariko Rushashano bwa Michel nyuma yo gusoza amasezerano yarafite muri uyu mwaka umwe yarafite n'undi muri iki Kigali yongera undi mwaka ubwo rero agiye gufatanya nandi na Rugira Abasani Rugira Abasani uruvuye muri mukura biraza kumworohera gupfumurira hariya kuri kabiri ya iki Kigali ya Rugira Abasani ntekereza ko ni nakazi gakomeye agomba gukora ahuye na challenge ikomeye kuko ni izina rikomeye ahuye naryo agiye gushaka uburyo yashakamo umwanya ntekereza ko azagerageza ariko rangaraga no mumari umukinyi mubi Rugira Abasani twagiye twibona yafashije mukura gutwara ibikombe bitandukanye anekeza ko nazagerageza kandi Eric Nshimiyimana naba akiri umutoza azamuha umwanya kuko niwe umwizaniye azamuha umwanya akomeze nayo ya performance akemushakira icyo amushakira hanyuma twihuta cyane rero ku bandi bakinnyi bagenda bahinduranya amakipe nuko uwitwa Ruboneka Ndayishimiye Dieudonné ndakwita Nzotanga Wakaso uyu ni umukinnyi ukina kuri kabiri mu ikipe ya AS Muhanga byavuzwe kenshi cyane ko ikipe APR yaba yaramusinyishije ariko amakuru y'iki gitondo ava mu ikipe ya polisi avuga ko uyu musore ahubwo polisi yo yamuhaye imbanziriza amasezerano tariki 22/2020 imucyo bita pre-contract bakavuga bati rero ibyo bindi byo kujya muri APR ntabwo tubizi ntanubwo tunabiteganya kuko uyu mukinnyi twamuhaye n'amafaranga yacu igice cy'amasezerano y'imyaka itatu dushaka kumusinyisha kuko twamuhaye icyitwa pre-contract uyu rero byavuga ko ikipe ya APR ariyo kipe ishobora kuba yamwibikaho rero hanyuma ku bandi bakinnyi bari kuvugwa mu guhindura amakipe ku mugoroba w'uyu wa kane nubwo hasohotse amakuru avuga kwitwa Nsanze Imfura Kedi yaba agerekeje mu ikipe ya APR Football Club ikipe ya APR Football Club rero bakaba bataremeza niba bamuguze cyangwa se bashobora kuba bamuvugishije ariko uyu Nsanze Imfura Kedi mu kiganiro agiranye na Halftime yavuze ko ibyo bintu atabizi wenda kenshi tujye dubona abakinnyi bakunda guhisha transfer zabo n'iki byose ariko n'ikipe ya Kiyovu ivuga iti yibikishije ku rudukuru rutarwa rwa tu ngira ngo ndabadusumira ubu butumwa bwa bandi gati bati mwiriranye imana members ba Kiyovu ibyo bavuga bya Kedi ntabwo komite ya Kiyovu ibizi ahubwo twatunguye kubera amakuru yaciye ku itangazamakuru dushatse kuvuga no kuri Halftime bati hagize nuwabikinisha ku giti cye ngo kiyo kuvuga yamutumire muri rusange bagerageje kwerekana ko aya makuru atari yo kandi na nyiri ubwite na ati reka reka ati ntabwo bishoboka hanyuma rero Eric tumaze iminsi twumva ibibazo biri muri Lyon Sport munsi hasohotse itangazo ibibazo bitandukanye abantu benshi barabimenye ntabwo tubisubiramo itangazo ryo rya mishahara y'ibibazo bitandukanye n'amakampani bakora hano hari itangazo rinini cyane ubushize twari two twavuze ku bibazo bya Lyon Sport ariko tuvuga ko bagiye gusinyana na Skol ariko Skol yabwiye ko bagomba gusinyana nayo ari ukizanye umunyamategeko wayo cyangwa se umuntu ufite stati yo kuba ari umunyamategeko wa Lyon Sport no baza gusanga umunyamategeko Lyon Sport umuntu ifite nk'umunyamategeko ni Sadat kandi Sadat ntabwo Skol imifuza no ku meza yabo cyangwa se no mu kibanza cyabo baza gusanga no ngwitwa Ngarambe Charles
ngo niyo muntu ubu ngubu kandi we yanavuyeho nanubwo akiri umuyobozi wa Rayon Sports ahubwo ngo hari ububasha yari afite kuri Rayon Sports batibutse guhindura donc ni nkuko waba warakoraga hahandi twakoraga wenda ukahava hari dokima zaho ugaragara ko ukiri aktif mu by'amategeko wenda bakibagirwa guhindura none bakakwa dokumenti batarahindura bya bi iki kibazo cyari muri Rayon Sports none kuri izo mpamvu rero hari baro banditse ngo kugira icyo bavuga ku byatangajwe na Ngarambe Charles ni communique de presse ni ibintu birebire cyane sinzi twabisoma bigakunda ukagerageza gucisha amaso ukagerageza nubwo amukubanga w'inyuma tubwira ko bitashoboka ariko ngereka mba turaza kurishyiraho cyangwa tuzane kuri copyright ibyo shyira kuri Half Time barangwa ngo kugira icyo tuvuga ku byatangajwe na Ngarambe Charles madame twumvisha amakuru madame twumvisha mu byatangajwe n'abanyamakuru binyuranye hari umuntu witwa Ngarambe Charles urumva ko nawe batamuzi wabandikiye abamenyesha ko ari uhagarariye umuryango wa Rayon Sports imbere y'amategeko niba ari byo wagira ngo mudukundire tugire icyo tuvuga ku byo yanditse Rayon Sports yavutse ku mwaka wa 1935 ivukira Inyanza yahawe ubuzima gatozi n'iteka rya ministeri nimero 2025/68 itegeko nimero iryo ngiryo ryo kuva ku wa 17/2012 rigena iteganya rigena imitunganyirize n'imikorere y'imiryango nyarwanda itari ya leta n'ibiki n'amategeko yigenga ku itegeko harmonizing functioning and statutes of national non-governmental organization is the law uvuga ngo hano bagaragaza ukuntu nyine bayandikishije n'ibiki byose mu ngingo yaryo ya 40 iteganya ko imiryango nyarwanda itari ya leta isanzwe ifite ubuziramagatozi ntiyongera kubisaba urikumva nuvuga ngo niba mwarandikije nyine byararangiye hanyuma mu mwaka wa 2012 kanama abantu bayoboraga Rayon Sports baricaye kugira ngo babahuze statut yacu n'itegeko nk'uko byateganyaga n'ingingo ya 39 y'itegeko navuze haruguru bashatse guhita bagira Rayon Sports iyabo ku ngufu cyangwa bakoresheje amayeri maze mu uwo mwaka wa 2023 banavuga ko ivukiye ikicukiro ibindi bisa datangira ngo ugeze kubivuga hari abantu bashatse kuvuga ko Rayon bavuga ko ari Rayon Sports ibyira Rayon Sports yavukiye ikicukiro n'yavukiye Inyanza zura rero kugira ngo habaye impaka z'urudaca ngo byatumye inzego zinyuranye zitegura inama n'iki byose ngo hatorwa amategeko shingiro hatoye komite hagarariwe n'umuryango mbere n'amategeko yowe na Bwana Muvunyi Paul uyu nguyu yavuye ariko yagarutse mu kanama ngishwa nama yemeje ko abazajya bitabira inteko rusange ari abahoze ari abaperezida ba Rayon Sports bahagarariye amatsinda y'abafana bita fan club cyangwa se tusigaye turi barakize fan base hanyuma rero bakavuga bati ibaruwa bagasoza bavuga ati ibyo bintu umuntu uri kubyitirira ntabwo ari byo arabeshye bati duha akanama turaga ntabwo umuntu uri gushaka kwinjira mu kanama nyamuramaka avuga ko ari umuntu ubitse ari umwe munyamategeko wa Rayon Sports ibyo byavuyeho kera iyo Rayon Sports avuga si yacu bari gukomesha sikoro avuga ati umuntu ntimumwakira umuntu atayasinyira hanyuma rero yandi makuru avuga muri Rayon Sports ni uwo bita Rutanga Eric ndetse na kimenyi abasore ubushe twanditse inkuru tuvuga ko ikipe ya polisi iri kuvugisha ahantu bati ni igihu baravuga ati nibiho n'ibiki byose ariko abo basore baje kubyemera nyuma baravuga twaravuganye ariko hari bitaragenze neza twese ducukumura sasa kitaragenze neza tuza kumenya ko ikipe ya polisi yashatse burimo kumukubita miliyoni 9 ku myaka 2 uri rutanga na kimenyi batereka ariko ibyo bintu nta nubwo tubikozwa ati mudukubita miliyoni 12 buri umwe tubasinyira imyaka 2 tubakinira umupira mushaka ubwo rutanga aravuga ati na kimenyi bati twebwe nimutabyemera mu byihorere niko rero guhita ikipe Kivu Sports ivuga ati kimenye yive uri tayari tugukubita miliyoni zawe eshesha tumwaka umwe dukine aravuga ati ngiye nkubita 8 urumva icyo kintu kimenye yibwo bahita gabanyamo kabiri ahita bigabanyamo kabiri aravuga ati ibyo ngibyo rero kinda nkubita 8 ubwo yaramaze no kubona Bobo amukubise 7 umwaka umwe aravuga ati ntabwo bishoboka nanjye nk'umunyarwanda ngomba kwigaragaza niyo mpamvu rero ubu uri kubona deal ya kimenye yive na Rutanga muri polisi yabaye nkaho iguye mu tuntu tw'utuzi dukeya isa n'ikonje hanyuma rero bisa nk'amakuru menshi avugwa yuko Kivu Sports imaze gutakaza amafaranga menshi cyane mu kugura abakinnyi nimwe irasa nk'aho igabanya amafaranga yatanga ku bakinnyi barimo barayinjira mu bishobora gukomerera kimenye yive cyangwa wenda mu gihe abayobozi bakoteza bakazana kimenye yive cyangwa n'undi mukinnyi bashaka ikipe cyo muri sport abantu bari kubona amafaranga ari kwisuka ariko ndagira ngo mbabwire makuru nabashije kumenya nuko buriya Kiyovu ifite akibita aba diaspora baba hanze bafite association banayohereza n'amajezi ni nayo barabohereza jezi ni nabo bavuze bati mutuzanire karekezi turamwishyura yego tumuha abakinnyi ashaka tureke igikombe twagiterura
mutaze kubonera amafaranga Kiyovu Sport umuze kugira ngo nayaza mu group gusa ahubwo diaspora Kiyovu iritayari baravuga bati igihe twakabiriye igihe twakayitere inkunga turashaka igikombe abasaza ari babandi barashaka abasaza basaza gusaza bavuga ati tubona igikombe ya kumena abasaza bashaka kubona igikombe kumena Eric ndumva haragakuru ufite umugane burayi wenda gashyushye kari kusika umugane w'urayi amakuru yabavugwa ni menshi ariko amakuru menshi navuga ko abakinyi bagarutse mu myitozo abakurikira halftime.rw bagenda babona inkuru mugenda mwandika muri rusange abakinyi bagarutse mu myitozo kandi ukomeje kuvugisha benshi dukurya imara agenda zona Rokanta zana imodoka nshyashya ejo bakabona umusatsi wa mwiriwe bakamuvuga byinshi ya Cristiano Ronaldo na Messi guhora bahanganye ngo ni ndirusha undi muri rusange Messi we yavuze ati ngiye mbaye nkinana naye mu ikipe imwe nakwigeranya nawe ariko ntago ngiye Cristiano Ronaldo mvuga ko ari mubi abugana na Real narenze nda muri rusange yamushimagije ni igitangazamakuru cyitwa Monde Deportivo ni igitangazamakuru cyo muri Espagne buzi ku Monde Deportivo cyaje cyaganira na Messi mu bintu bitandukanye ariko nako ngako bagakomoza nta interview nimwe Messi yagiye cyangwa Cristiano bubirangiye batatu mu bwo ntago bishoboka ni maka anyinshi ziba zihari usanga abantu bavuga Messi na Cristiano yeah, ni Cristiano rero ku gitangazamakuru cyo baheruka kugiye kugana cyo yaravuze ati ngiyewe ni yano batekereza ko Messi ari mwiza ngiye mu mutwe wanje ngiye ubwanje numva ndi umukinnyi mwiza cyane cyangwa urenze abandi n'usanye nibyo ngibyo ariko champion ya Bundesliga iraza kubikomeza sambiri z'ijoro haza kuba akina ikipe nyine turimo turabonyera dukubura ikibuga ariko ya nda makipe bibugwa rinjira mu kibuga kwa kuri wa gatatu ariko umukino ukomeye ano umukino uzahuza ikipe ya Borussia Mönchengladbach ya ikaba uzahuza na Bayer Leverkusen ikizo kipe zombero itanu umukino uzaba utoroshye kuko igitandukano cyazo ni amanama matabiri izatsinda izakomeza kwegera za Borussia Dortmund ndetse na FC Bayern weekend ishize wari duhasa amakuru ya Bundesliga kuri website ya halftime akadomo rwa uraza kongera kuyadukoma nk'uko mu kanda bangurutse nigire mu Budage ndaruka kuwa mbere yani champion ari imera ryohereza abantu kuko ni nayo ibungu imeze nk'inzoga iryoshye ngo inshuro ngo yarebwaga ngo wikubye inshuro ziri birumvikana kuko ni hari ikomeye ni nayo iri kurebwa ni nayo ihari urwo abantu baryamije ngo bavuga ati Premier League igaruke mu kwa gatatu ubundi twese imihigo turebe ko Liverpool yabyakiye gukana ubundi ibindi bigakomeza ibindi tukazatubivuga hanyuma rero championnat n'ubundi kuko ko championnat zagenda tangira muri Tanzania magufuri yabaze ati ku itariki ya mbere z'uko gatandatu ikorwa bikomeza match zibe nta kibazo i Burundi nabo bari gutegura match y'abakongwe match ya izabirimo ba Seremana ba Ari Niyonzima ba Piero ni match bari gukina yo kugira ngo bazafashe abantu bagizweho n'ingaruka n'ibiza ariko mureko uyu mu president yakoba president wa Tanzania GP yavuze ko sinibyo bikorwa byo nyine by'imikino yavuze ko n'abantu bose bashaka kuza muri kiriya gihugu abantu baturuka bakira rugendo byose yakomoye abati muzahite mwinjira kabisa gahunda twikomereza dushaka amafaranga tukira rero mu gihugu cya Tanzania uwitwa Mugiraneza Jean Baptiste Miguzi ko yarasoje ari gusoza amasezerano azasoza mu kwa karindwi muzi wa kazi ikipe ya KMC yahisemo kubita icyo bita mujye kuri halftime inkuru murayibona murabonamo niyo kopi ya pre-contract yavuga ati Jean Mugiraneza uko tayari kutana na KMC uri tayari tugukubite icyo bita mukatabu ati ndacyahari urahari tugukubite undi mwaka uryi shiringi kuri $10,000 by'idolari umusaza arasinya amasezerano ejo bundi cyane rwose nzajya tuzakomeza kugenda tubibagezaho urumva ko ahandi bikorwa mbere bamukubise imbanziza amasezerano uramubwira ati banza urebe neza usome urebe kurozumve mu gihe hano bahita bazigukubita mu maso hano baza bakubwira ati ngaya no yangu ubwo turazana abantu ariko wenda bigendana n'uburyo wenda isoko riba rihagaze na shampiyona Tanzania iri organiza bisigaho ubwo rero muri rusange natwe bizagenda biza nukomeza twigishanya binyuze mu itangazamakuru binyuze mu biganiro hagati n'abantu batandukanye bizagenda bigezweho kandi bizabagirwaho mu gihe cyavu hanyuma rero reka haracyari na kare reka tunyanyagire tujye gushaka amakuru neza abantu bakomeze basura urubuga rwa halftime.rw amafaranga aboneka mugende mushaka amafaranga mugura amayinite nutuburana amakuru zajya muri comment uvuga ati muri kutubeshya tubiro bikubwiye inzara izatera kirize zizaza ariko nubura amakuru kuri halftime muzamenya ko byakomeye ntabwo bishoboka ibyo bintu ntabwo bishoboka inkuru zazitashaka ziba zihari rwose kandi muri ino minsi Eric rwose ndabona ahantu ufite courage nyinshi cyane ugira ngo ufite Eric iritema
ibiganiro bimaze kugenda neza bose imaze kugana ubuyobozi bwa Halftime bimaze kugenda neza nawe ugomba kwicara hasi ugatuza ubundi uganya ubundi kero bya bavuga ko wenda twama tuganira mu kanya na Ari Ndacyayisenga umukinyi uri gusoza amasezerano akintu umupira ukavuga ati simukiriki bishobora kubafasha badacuruza mbafite indi ngingo none ikakaye mfite ingingo ebyiri tugomba kuganira muri ino minsi nziza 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 ubwo badanusenga imana bamuhire keve babitwa ba Prosper bitwa Jonathan abitwa ba Arsene abitwa ba Jeremy abitwa ba Zeriba ewa nabantu jo batwiritse ku bitekerezo burya abanyarwanda dufite byinshi tuzi kuvuga dufite byinshi twavuga byubaka ariko tubura icyo bita stimulisi kakantu gatuma wavuga nyine uko watanga ibitekerezo cyo kintu naje kubura marike jero mbafite indi ngingo rero muri no minsi ebyiri nziza nziza kandi zinazo zubaka ngira ngo tuzakomeza kugenda tuziganiraho mu buryo bugiye butandukanye haba kuri Instagram yacu yaba kuri Twitter Facebook ndetse no ku rubuga rwacu rwa Halftime nk'isanzwe iri reka dusezere ndagushimiye cyane Sudam ugira weekend iza rero tugo tuzabona no vuye mu Budage birumvikana niko bimeze rwose naho kuwa mbere sawa sawa